erega tutabarenganyije nabo barirwana none se umukobwa iyo amaze kugera mu myaka wari uzi ko amaze kugera mu myaka tuvuge 20 nta mugabo arabona hari ahantu nasomye yuko ngo intanga zigomba kumutwika umukobwa neza rwose agashya buriye akajya kwishakira umusore buriye atabonye umugabo ndetse nawe ubwawe mu rugo yaguhitana simanyenda ndumwe nabetewe n'abarozi bagera nabe bishe mushiki wanjye ndekirahinga wegamiye mukase burya bayegamiye ibuye wegamiye mukase burya bayegamiye ibuye wegamiye nyina burya bayegamiye ijana yewe ma ubundi rero ngo urubanza rw'umugore ntirucibwa ngo rushire umuhanga wo kuruca arucira amaburiri uzarebe umugore iyo yatonganye n'umugabo sibyo umwe arafureka undi agafureka ariko bamara kugera mu buriri umwe akaza kuvuga nyamugabo atari ko ntitwakumvikana ukareba hinura ubwo bigatuma noneho urubanza rworoha burya rero nkubwiriye iyo wabaye umuntu w'indushyi ntabwo uyoberwa ubugambo bw'ubucuricuri bwo kwibeshaho kugira ngo aho uri hose ugumye wiryoshye bwacya kabiri izina ryo ko atatubwiye natubwira izina rye witwa nde ngawe nawe tubwire Nsengiyumva witwa ngo Nsengiyumva witwa Nsengiyumva Nsengiyumva Imana imufashe Nsengiyumva Imana imukomeze Nsengiyumva Imana imukomeze mu mahoro n'amajyambere amina The Zoom TV 24. Yes, ikaze nanone kuri mwe mwese mukurikira ibiganiro byacu. Iyi ni The Zoom TV nkuko musanzwe mubimenyereye. Ngende Nsengiyumva Vincent. Uyu munsi namanutse ndi kumwe n'umusaza. Umusaza ukuze cyane wo mu ntara y'Amajyepfo. Nakoze urugendo rurerure guturuka i Kigali. Ni mu ntara y'Amajyepfo, ni mu karere ka Ruhango, mu murenge wa Kabagari, urenze Igitwe gato, ni mu murenge uhana imbibi na Gitwe, ni mu kagari ka Munanira. Tukaba twaje gusura uyu musaza mu rugo rwe. Ni umusaza ufite impano nyinshi zitandukanye, ufite n'amateka yihariye, akaba ari impamvu naturutse i Kigali nje kumuganiriza. Bakunzi bacu ba The Zoom TV, reka duhe ikaze uyu musaza atangira twibwira. Muze muraho? Mbega muraho neza? Amakuru y'iminsi ni meza cyane. Kuko nabivuze nge nitwa Nsengiyumva Vincent. Mwebwe mwitwa nde? Nitwa Harerimana Viateur. Harerimana Viateur. Viateur, amakuru y'iminsi? Amakuru meza cyane, iyo bwakeye neza umuntu ashimira Imana. Kandi burya Imana niyo nkuru. Iyo bwakeye ushimira Imana noneho ikakwiriza neza. Hanyuma se uyu munsi wayishimiye mu gitondo byutse? Cyane nayishimiye. Hanyuma usengera? Yewe ndi umunyagatolika. Hanyuma mu gitondo iyo ugiye kubyuka urabanza ugasenga? Ndabanza ngasenga. Urabona se kuva wavuka wasengeye mu idini rya Katolika gusa ntabwo urahinduka? Ya Gatolika nta rindi. Hano muri Munanira rero musengera hagana he kiliziya yanyiherereye? Kiliziya yacu hariya ahitwa Paruwasi Nzuki. Paruwasi Nzuki. Kuhagera ko mbona imbaraga ziri kugenda ziba nke, burubyuka ryari misa ya mbere urayifatisha? Ya mbere kubera kuko nabaye umurwayi, siye numva ya kabiri akazuba kavuye.
ariko ntabwo nshobora kwibagirwa nyagasani Imana ishobora byose. muzenga usanze rero mu rugo uri wenyine mu mwanya naho turahagera nuko twahitariye gato tuganire hano ndabona n'abaturage bataramye hano abantu baragukunda cyane kugira ngo bumve twanze kubyihererana na mu mwanya turagerayo twereke no mu rugo niba hari n'akagage nako dusomeho akagage ntagahari ariko ubundi rero ubundi hari ijambo ryiza ngo ijambo ryiza ni mugenzi w'Imana. Ijambo ryiza ni mugenzi w'Imana. Ni mugenzi w'Imana. Ubwo aho ngaho ese umuntu ari akagusuhuza mukaganira mugaseka mukaganira rwose amagambo meza, Imana ntabwo ibishima ikumva yishimye. Muri rwa rukundo ivuga iti jya ukunda mugenzi wawe nkuko wikunda, kandi nudakunda mugenzi wawe ntabwo uzakunda Imana, kuko niba udakunze mugenzi uzakunda Imana gute utarabona. Ariko niba ukunze mugenzi wawe rero buryo uzaba ukunze n'Imana. Yego, niba ukunze mugenzi wawe uzaba ukunze n'Imana. No kuvuga ngo wankunze nanjye ibyo birahagije, nako gato bene gashaka nikaboneka, ariko ibintu ariko ijambo ryiza ni mugenzi w'Imana rwose. Erega n'ubundi kugira ngo ibintu biboneke habanza urukundo. Iyo hamaze kubaho urukundo nta kibura. None se hari kibura koko mu rukundo? Ntacyo. Kireka inabi niyo burya itagenda neza iragatsindwa. Hanyuma muze tuyamagane. Hanyuma muze rero hano turi mu rugo. Mu rugo bana nande? Mu rugo giye ndibana. Ndi umuntu w'umusaza wapfakaye muri za 81 niho madamu yitabye Imana, ansigira abana 7 batoya. 81 namaze kubyara 7 arabansigira. Ndagumya ndabarera nkoresha uko nshoboye, cyakora haza gupfamwo 2 hasigara 5, bo nibo bariho. Ntagumye rwose ndabarera cyane kugeza ubwo bakuze nabo babamwe abagabo, abandi babamwe abagore babyara abandi. Ndabafite. Hanyuma muze tutagiye kure rero, ufite imyaka ingahe kugeza ubu munsi? Imyaka navutse 42. No kuvuga ku ngubwo ari 70 n'ingahe n'8 aho ngaho. Urakuze. Ndakuze. Imyaka urayiriye. Uracyajya n'inda ariko. Kubera Imana. Hanyuma muze madamu wawe yapfuye muri 81. Urumva wari ugifite akabaraga kubera icyo utarongoye ngo ushaka undi mugore wishumbushe. Rero gushakira umugore mu bana nkabo ni ibintu birushya cyane. Ahubwo wowe urabanza kwihangana ukabarera, ukemera ugapfukera, bamara gukura, hanyuma ubwo yena niba Imana bishatse ukazana undi, ariko ntabishobora gushakira umugore mu bana nk'abo ngabo. Birarushya cyane. Urwaye n'agakorora ariko? Ahubwo maze iminsi nywe ibinini 60 kwa muganga bampaye. 60 byose arabimaze? Ubu nsigaje 19. Ubu ni nayo mpamvu ahubwo mbashe ntabwo najyaga ndenga n'imbere y'urugi. Birimo biraza. Birimo kuza. Hanyuma muze tutarajya kure turagirana ikiganiro kirambuye, ariko reka tubanze twinjire abakunzi ba televiziyo yacu ndetse n'abantu bari hano bari kwisomera gatoya hano batugaragiye bategereje kureba impano yacu dufite hano, cyane ko ngo wari umaze iminsi nanarwaye ntero baheretse kukubona, ndabibona ku maso yabo. Hanyuma ufite impano ngo nyinshi zitandukanye. Izo mpano kugira ngo dutangire twinjire kuri imwe reka dutangire utubwira imwe uko yitwa, indi uko yitwa, turaza kuvugana uburyo tugiye kuzikurikizaho buri yose tugira. Iyi nanga rero iyi ngiyi ubwo yerekana gutya ni urutaro. Iyi ni inanga. Ninjye no gucuranga ariko uramfasha. Ndagufasha. Bakunze badeze mu TV, ngiyi ni inanga, ni urutaro bakoresha bari kugosora, arya niko babyita, no kugosora. Ariko we ayita inanga. Dore ngiyi
ndagufasha yacu ya gakondo. yego inanga ya gakondo ngo ni iyi ni inanga Ni inanga yacu ya gakondo yitwa urutaro. yego urayikubita Ndayikubita ikavuga kihu banawe si ibyo uza kwiyumvira se ahubwo atugiye gutarama yewe ngo agati gaturike nuko nyana bavuga mubwiye nubwo narwaye bwose ndagumya nsaba Imana ariko nzamurijwe rirazamuka ndabyizeye hanyuma ikurikiyeho ni iyihe indi mpano niyo gukora iki indi mpano ikurikiyeho bayita indingiti indingiti ubwo ni igikoresho cyitwa indingiti indingiti yego ni ikihe rero ni iki ngiki reka tukirebeho ndagafataho gake gacamo gafata wigengesera ni ukwigengesera iyi ni indingiti hanyuma se iyi ndingiti uyikoresha yonyine cyangwa ufite akantu ko kuyikozaho kugira bivuge neza ari kagaheto utu twombi turajyana birajyana ariko reka ndakoraho gahoro yewe byihorere dore ngibi barabiruzi abakunzi ba Dezumu TV iyi ngo ni indingiti nayo ngo arayikubita cyane nanjye hari igihe binanira buretse ndamze gucura yego nabyo bifashe hasi gato impano ikurikiyeho niyo gucuranga iki ndabona hano ari ibikoresho byinshi hariya rero bayita igihobe hari n'igihobe nacyo kitwereka igihobe kigizwe n'akantu mbona kameze nk'agacuma hari uduti hano nk'ubitaho uduti ni two ukoresha turiho n'utu tuntu tw'udufuniko bimaranye iki ni cyo bita igihobe n'indingiti n'iki gishurangisha n'urutaro ze urakaze shaye umunsi tugiye umunsi ni ibirori turaganira cyane iki cyumweru ndabona gishaka kuza kuryoha birenze ko twatekerezaga cyaryoha hanyuma muzehe rero buriya uratangirira twabonye n'agacyo uratangira rero ku kihe hano ngiye kubanza urutaro ugiye kubanza urutaro yego reka dutangire ducurange dukubite iyi nanga ya gakondo Bagenda dumwe nabitewe n'abarozima Simbagenda dumwe nabitewe n'abarozi bagera nabi kandi bishe mushiki wanjye ndagira hinda Wegamiye mukase bayegamiye ibuye wegamiye nyina abayegamiye ndagira hinda Simbagenda dumwe nabitewe n'abarozi bagira nabi kandi bishe mushiki wanjye ndagira hinda umukobwa domitira yabenze abaganga arashaka abagoronome kandi Imana itabamuhaye yema urubanza rw'umugore rucibwa mu rukire umuhanga wo kurucama arucira mu mubiri ye Tanzania Murovania birashaka umubano we wo kubaka u Rwanda ndagira hindama Rwanda n'Uburundi birashaka umubano wo kubaka u Rwanda ndagira hindama Ndege ntinywa itabi ariko ikirere ituma umutima ndagira hindama nk'uko nigira amenye ariko ikigorira numa yewe ma
yewe ma yewe ma Ubadomitira mukobwa domitira yabenze abaganga arashaka abagoronome ma Mana itamuhaye yewe ma Simanyenda ndumwe nabetewe n'abarozi bagera nabi bishe mushiki wanjye ndegirahinga ushatse twacutsa wegamiye mukase burya bayegamiye ibuye wegamiye mukase burya bayegamiye ibuye wegamiye nyina burya bayegamiye ijana yewe ma ngiriya nkunda mu rugomo ngiriya nkunda mu rugomo nkunda imfizi yivuga nkunda imbyeyi yabira nkunda inyambuzi njyenyine nyakagaragu we nyakagaragu kagaragu natakera we amandingo yazanye mwirabutse kinyabusa igisanzwe mu rugo mu kimwe mu butawe mwe yewe nakabonye mwirabutswe ikinyabusa igisanzwe mu rugo mu kimwe mu butawe mwe yewe nyirabakina ubukini wabo mwirabutswe ikinyabusa igisanzwe mu rugo mu kimwe mu butayobewe Tiemwega ye nyakagaragu we kagaragu natekera n'abandengo yaza muze muyarike ndengo mu mucani wanyibya mu mugihani wabo nuko baramuheka ndengo aragenda ageze hirya rwamara muhamagara ati garuka yewe ndengo sindanze rwamwa wandutse nabyaye nakabonye zana ibivuza umwami abyaye nyirabakina zana gajuniya garuka ndaguhere vuza umwami hamwe n'izazu sindanze rwamwa wandutse Tinyabugogo nyabarongo mawe Tinyabugogo nyabarongo mawe uruzi rugane Rwanda ye Tinyabugogo nyabarongo uruzi rugane Rwanda sibura turagiye Tinyabugogo basare bari kuruzi mwego n'ingashya zanyu mufate hakurya ku nkombe ye sibura turagiye Reka turekeraho bashyitsi bahire turabakiniye nimudukumbura muzongere mudutumeho ye bashyitsi bahire murabibona ibintu ni sawa cyane murabibona ahantu uburyohe cyane ibintu biraryoshye ku itangiriro hanyuma muze iyi ndirimbo rero wayihimbye ryari iyi ndirimbo nayihimbye mbere y'intambara kera hanyuma hari amagambo wagiye ugarukaho niba nibuka neza igitero kira cyagiye kigaruka ngo ntujye ugenda wenyine kubera abarozi nimba ariko nabyumvaga ngo bishe mushiki wawe ibyo bintu ni inkuru mpamo yabayeho cyangwa ni ubundi rwose ntabwo ari niko byagenze hanyuma abarozi bishe mushiki wawe ubwo yanganaga iki urumva ni inkuru yarabyaye afite abana bakuru
ubwo bamuroze iki bamuhaye ibirozi by'ibitamikano cyangwa n'ibyo bamuteze ubwo ngubwo kankubwire rero buriya iyo ugize ingorane nko muri ibi bihe bya jenoside uwawe agapfa sibyo agahitanwa n'undi burya aba ari umurozi niyo mpamvu nayo ibyo ndirimbo kuko aba akunyaze umuvandimwe nta murozi urenze uwo nguwo ndabyumvise kunyaza amaboko ntabwo aba ari umurozi aba ari umurozi hanyuma mushiki wawe yarishwe rwose yicwa n'umuntu yaguye mu birambiriya za Kibuye ntabwo yaguye kuva icyo gihe rero ntujya ugenda wenyine ubu rero simba ngenda nyine nabitewe n'abagome aribo barozi nyine kuko bishe mushiki wanjye iyo uri mu nzira ni ukuvuga ngo iyo uri kugenda wenyine uba utekereza ko utari wenyine ni ukuvuga ngo uba uri kumwe n'Imana cyangwa ni ukuvuga ntabwo ujya ufata umuhanda ngo ugende wenyine wowe wenyine ubundi rero ugumye ugakurikiza ibitekerezo by'agahinda ntacyo byakugezaho ahubwo wowe wizera Imana kandi wizera Imana ahora akomeye ari umugabo icyo ari cyo cyose kimuteye yumva akomeye kuko ugomba kwitabaza ahubwo umuntu utegera Imana burya sinzi uko ameze yapfuye uruhagararo ariko iyo uri kumwe n'Imana rwose wumva ukomeye iyo uri kuva sima agenda nyine noneho niyo uri kuvuga ni Imana uri kuvuga niyo ndwaye hariya mba nzi ko ndi kumwe na Nyagasani Imana ishobora byose mba nzi ko turi babiri yego hanyuma muze hari n'ikindi gitero waririmbye numva kiransekeje nanamwenyuyemo uvuga ngo urubanza rw'umugore ngo rurakomera ntiba rukemurirwa mu buriri sinzi kuno ubundi rero ngo urubanza rw'umugore ntirucibwa ngo rushire umuhanga wo kuruca arucira mu buriri uzareba umugore iyo yatonganye n'umugabo sibyo umwe arafureka undi agafureka ariko bamara kugera mu buriri umwe akaza kuvuga nyamugabo atari ko ntitwakumvikana ukareba hinura ubwo bigatuma noneho urubanza rworoha umujinya ushira buriya mu buriri hagati y'umugore n'umugabo niwo mucamanza wa mbere cyane niwo mucamanza wa mbere indirimbo irimo amagambo akomeye cyane hari n'iyo numvise ngo harimo amagambo avuga ngo mukase ibintu by'urutare na mukaso sinzi ko nabyumvise ngo uwegamiye mukase aba yegamiye ibuye iringire none se mukaso ugira ngo burya abamwe umuntu ugukunda yarashatse kwaso ahubwo ahora agupyinagaza aho kugira ngo abe yabyishimira ahubwo ahora kwica ariko uwegamiye nyine ngo aba yegamiye ijana ni ukuvuga urukundo rwinshi abegamiye urukundo abakunzi ba Dezumu TV ya mpano ni ngiyi ya mpano yamvanye i Kigali nkaza ibirometero byinshi cyane nkamanuka imisozi nkazamuka indi nkaza muri murenge wa Kabagari arya ni Kabagari yego murenge wa Kabagari ni mu Ruhango ni ngiyi aka ni kagace kahariwe kuzamura impano kugenda dushaka impano zitandukanye tuzenguruka igihugu tureba abantu bafite impano zitaramenyekana cyangwa zitabashije kumenyekana kubera aho batuye akaba ariyo mpamvu nanjye naje muri urwo rwego rwo kuzamura impano y'uyu musaza kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza nabo bwose ari muzambukuru ariko wenda wasanga igihe hari iki cyuko impano igiye kugaragara kazanarushaho gusaza neza hanyuma muze ufite indi mpano yo gucuranga ikindi gikoresho cyangwa ikindi gicurangisho sinzi ko umubyita ntacyo buriya tujya gukurikizaho iki tugiye gukurikiza si uzi n'ibindi si washyiramo utuntu tw'utugambo waba udukeneye tw'utugambo nk'udusigo udusigo ndabikeneye cyane ni impano ntagire na kimwe utambukaho twaje kugaragaza impano hano ku buryo impano zawe zose dusiga hano tuziberetse mu gihe gito dufite turagenda tuzungikanya aho ntungamikuru rero noneho ngiye gutangira
ngo icyazi ukinyera ugenge ijyanwa mu nzu bimara umwanya ntiyanasohoka mbara umunsi ikinigi bagikana mbaraga ibyo bifafari barabifunga bimaze meza barayataha nuko rwitsibagura araza ngo rwiyamirira ngo biganiranirwanirwa arabi bacifudika ari ku muryango abwira abandi ati karabaye ati wo mu bwishaza hirya agira Simone na Rwubusisi ati sinshaka ko bampenda mara irindi zina kuri uburyo banyitaga Gukenya gukenya inkwano narazinutse ati kamuzinze akora ikimwari igihe akikuye azinga icyanwa karagajunguje mu gahanga ati nigitwara ubugoyi bwose ushaka itabamo iyo sane nyikombere ngo bayagiramo ngo ntukayagira y'abakeye bishwe nibo bajya mukomera mu byazakunda bikaguhera ngo ikivuga ndakiriho n'icyo utekereza ndakizi ngo nkunda umugabo mfungurira ukuri uwo ni wa mugore wacu twajyaga tuzura iminurwa indagano n'ubundi akuzi namusanzaho ngo izo nka nizande niza semutaka niza semutamba nashaka niba amavunjira bishobora akayikunda bati wa mugabo ubuzi gusiga nisinkimenya gusiga najyaga nsiga igisigo kera maze n'uvuye ibugoyi akazakihasanga ndarangije hanyuma icyo gisigo rero wagisigiye nde wagisize ryari icyo gisigo rero nakize burya rero nkubwire iyo wabaye umuntu w'indushyi ntabwo uyoberwa ubugambo bw'ubucuricuri bwo kwibeshaho bwo kwibeshaho kugira ngo aho uri hose ugumye wiryoshye yego bwacya kabiri kandi wowe kugira irungu yego ariko wari uzi ko umuntu agomba kwiganiriza kandi ntagire irungu hari igihe ugira gutyo ukiganiriza iyo uri kubona uri wenyine irungu uri kwishe harihuga hanyuma nyine kiriya gisigo nibyo nagarukagaho hari uwo wagihimbiye nyirizina wagituye icyo njya nkunda kwigisha abana gusa byo kwigisha abana nta handi ndagikoresha zero umuhanga yego hanyuma dukomeje rero reka twongere tujye muri za nganzo zacu ngiye kuzana umuduri yes agiye kuzana umuduri nawo ngarawukubita cyane umusaza w'umuhanga ufite ibikoresho bye hanyuma muze tukiri kwegeranya ibyo bikoresho byawe uriya ubimaranye igihe kingana iki ibyo bikoresho byose ibikoresho nibyo nakubwiye nti iyo umuntu yabaye indushyi ashaka utuntu tugenda tumuganiriza ibimaranye imyaka hafi 50 utu dukoresho tubitse cyangwa karasaza ugashaka kandi iyo gashaje nshaka kandi iyo gashaje nshaka kandi ati ndi nyamuramburira ibiganza imbere ya leta impabwa yazizanye nasaza nkiri kumwe n'Imana ndi mwene bitubute mwese njye maze kugamba batinya umutima ntibampariye amatera y'uruta kungogesha agira icyo namajije mu mateme na mpembe turahoyega mugoye barogoyagoya rwamajya kuregoyagoya rebahoya gitariwe kizatera umukamiwe kizatobya umukambuwe iye mu barugoro bawe yemabahagara kwamana menamene tekamene cyanamagayere cyagera kuru agisiye mu besaye mawe agihora cyambare mawe agisubize mu nyana mawe tumukobwa w'ikigeye bakabekeye mawe wawundi w'icyamaze mawe bamushingiye kwishyamba ni kare cyane kuyabanya beco berenga dore iwacu barantuye naho byahe biragatabwaho turahoga mugoyi baragoyagoya rwambaza kure nawe goyagoya nibagoye gitare kizatera amakame kizatobya umukamo umve mugoye imuharagoro marakwamara namene tiri kumwe mawe
nicyana magage ye nicyagera koro bageseye mabeseye bayenkondo cyambare ye bagesubize mu nyana Tingiriya gode maragamabe Tingiriya gode maragama Unifizi yivugaye Unifizi Undi nyambazi nyegere Abandi mana zirabahaye we Abandi mana zirabahaye we Zabahaye mwibigwa Inkunde mfizi yivuga Inkunde mbyeyi yabira Undi nyambazi nyegere Ati ni rugamba rubahiye turekera aho tuzongera bagaruke kutusura kera mu mabyiruka yanyu reka turebe n'ubu ngubu ubu ngubu hari imico iriho y'uburaya umuntu kwitwa indaya iryo zina urarizi iryo zina ndarizi yego noneho urumva aho niho biganisha urumva uwo musore ndumva yarashakaga kwendereza uwo mukobwa cyangwa uwo mugore w'abandi yashaka ko baryamana kandi ataramukoye reka tubijyane muri ubwo buryo kera mu gihe cyanyu mu mabyiruka yanyu ibyo bintu by'uburaya by'imico mibi y'abantu babasama reka mbivuga gutyo byabagaho ugereranyije n'ubu ngubu uratubwira ko mwebwe mubyiruka byari bimeze ugereranyije n'iki gihe uko bimeze urabona abana b'urubyiruko uko bitwara iki gihe igihe cyo hambere rero hariho ikintu kibanga yego urumva hari ikintu kibanga umukobwa ntakinishe kuba yatwara inda kuko niyo yayitwaraga nibwo wumvaga ngo babajyanaga mu kivu bakajya kubajugunya hakurya ariko noneho rero aho bigereye ni amajyambere kuko ibyahanuwe ntibishobora kubura buriya byarahanuwe se yuko abagabo bazaba bakeya noneho ugasanga umugabo umwe ari kurongora abagore ijana ubu rero nibyo tugezemo ubu akagabo ni reka ni mbarwa kandi abakobwa ni benshi hanyuma se ibyo bintu byarahanuwe koko ibyo bintu byarahanuwe nyine n'umuhanuzi wa munyamasengesho cyangwa n'abenge babivuze kuko ngo izina ry'umugore ry'umugabo umwe rizitirirwa abagore batanu urumva umuntu usange bamurwaniraho mbega ari batanu kubera abagabo babuze ubu ibyo nyine ubu nibyo biriho ubu ngubu none ubu nabo erega tutabarenganyije nabo barirwanaho none se umukobwa iyo amaze kugera mu myaka wari uzi ko amaze kugera mu myaka tuvuge 20 nta mugabo arabona hari ahantu nasomye yuko ngo intanga zigomba kumutwika umukobwa neza rwose agashya buriya akajya kwishakira umusore buriya atabonye umugabo ndetse nawe ubwawe mu rugo yaguhitana nibyo ibyo bintu warabisomye muze yakumerera nabi ibyo bintu warabisomye ugasanga inganyina yagira ngo aramuvugishe akamutema akamureba nabi igitsure ibyo bintu se warabisomye koko yagira ngo aramuvugisha akenda kumurya kubera icyo kibazo kiba kimurimo igihe ni cyacyo igihe ni cyacyo nta gihe ngo kirira ikindi ngo mu nzu igihe kirira ikindi mu nzu yego hanyuma utugereranyije nyine uburyo mwabyirutse muti iyi mico iriho ubu ngubu ntabwo mwebwe yari ihari ndongera nanone burya hari abajya nibaza nubwo habaye itegeko tuvuge ry'ubusambanyi kuko ari icyaha ubundi hari abajya nibaza ubundi ko ubu abenshi turi ibisaza hatabonetse urubyiruko ngo
rugende rwongera mu Rwanda, u Rwanda ntirwasigara ari icyeyere. oya bajya babikora ariko babikora mu buryo bwemewe nyine badasambanye badaciye inzira z'ibusamo. Ahubwo twavuga ibyo. ariko kuri wowe wari ugiye kuvuga ngo gusamana urabishyigikiye se? Oya ntabwo mbishyigikiye kuko buriya ni itegeko ryaremuye Sodomu na Gomora. yego hanyuma muze tuganira tugenda tunanyuzamo iki gicurangisho nubishize kugikubita bya nyabyo dushyiraho akandi karirimbo kuri iki mbere yo kuba tugera kuri kiriya. harya iyi niyo ningiri? oya ni umuduri njya mbyitiranya nshyiremo akandi shyiramo akandi rwose keza karyoshye kambaze nongere ngashake rwose. Iramfinote yubatse inzu iramfakaramya aramuseka yewe sinzubaka iy'uburushyi barya duke takuvugi uzakarenge nigire soko nuzakarenge nigire soko 50 ntahagera 500 muherekeze 500 muherekeze kereka uw'igihumbi na 400 Hasirubyogo nkamwerekaho yewe mukobwa kugenda ijoro kanjye ndi narababaye amabere yaguye rugikubitwa Iramfinote yubatse inzu Iramfinote yubatse inzu aramuseka sinzubake y'uburushyi barya duke two ku mugi uzakarenge nigire soko 50 ntahagera 500 muherekeze kereka uw'igihumbi na 400 ari nka Serubyogo nkamwerekaho Yerugamba wehe yerugamba Nzaziri maramba y'abasuri rugamba wiriwe Sanzuri marata y'abasuri kandi sanzuri maramba y'abasuri Turekeraho yego aha muze wakunze kugaruka rero kuririmba ariko menya mbere hari abantu bitwaraga nabi kuko uko mbyumvise ashaka kuba ari umukobwa wari indaya ari ufite imico mibi ku buryo ngo 500 arafataga ngo amuhe 400 akaba yajya kukuraza nibyo numvise muri iyo ndirimbo we yari indaya ati yewe ngo Nyiramfinote yubatse inzu Nyiramfakaramye muri umuna we aramuseka atari ko byari byose yewe ntabwo nzubaka y'urubushi ari Nyiramfakaramye ati abwiranya Nyiramfinote ati je sinzubaka y'urubushi nzarya duke two ku mugi noza akarenge nigire soko wa 50 ntabwo ageraho wa 500 naza nzamuherekeza ubwo 50 nahageraho tukiraho yashaka ati wa 50 ntabwo yabaga ahinyuye icyashora amuhaye ari make ntacyo namumara ati kereka w'igihumbi na 400 na ari nka Serubyogo nawe nkamwerekaho ubwo Serubyogo yari umuntu ukomeye icyo gihe se ubwo yabaga amusuzugura akagabo kamanyine 400 kuva yari kuyemera naza ariko nyine nka ati nabwo ari nka Serubyogo ngapfa kumwerekaho aho rero ni ubutumwa wageneraga abakobwa b'abasonga rero mbaruko navuga batumvaga gukora urumva umuvandimwe warakoze yiyubakira inzu mugenzi waramuseka ati njyewe ntabyo kubaka nzajya kuyahiga mu bundi buryo
hanyuma se iyo nkuru y'iyo ndirimbo yaturutse kuki? Hari abantu wari uzi bari bameze gutyo akaba ari bo wakoreye iyo nkuru ukayinyuza mu gihangano cyawe cy'indirimbo? aba bantu rero nanjye ntabwo abantu nababonye, ahubwo ni igihangano naje kwishakira ukurikije ibyariho kugira ngo nanjye ngire, kuko ugomba guhanga ikintu hanyuma ukagicuranga. umuhanzi n'ingagana kariho harya niko bavuga. Hanyuma iyi ndirimbo rero wayihimbye ryari? Iyi ndirimbo se iyi ndirimbo nayihimbye muri za 50 oya za 65. Usa ntaho ukiri umusore? Nari nkiri umusore. Hanyuma se mu guhimba cyangwa mu guhanga warandikaga, afataga ikaramu kandika? Abahanzi burya ngo bafata ikaramu akandika. Umuhanzi rero umuhanzi mugomba kwicarana nk'ubu ngubu, sibyo? Akagutera amagambo akaza guhanga amagambo bikuzura. Wowe ntabwo wafataga igihe cyo kwandika? Ni ibintu wakoraga mu mutwe gusa? Umuhanzi n'ubundi ashobora kugenda hariya aho inyoni zivuga akamenya icyo inyoni ivuze. Hanyuma ubu ufite ibihangano nka bingahe nubwo tutaragera ku kindi gikoresho cya nyuma? Ari ibyo ukoresha ku rutaro, ari ibyo ukoresha kuri iki gikoresho, n'ibyo ukoresha kuri kiriya tutarageraho, ugereranyije n'ibisigo byose ubu waba ufite nk'ibihangano nka bingahe byose hamwe? Reka nkubwire icy'amashira na mwanya. Ngo bageze mu Burundi ati umwe yari mubyara wundi, Mashira na Mwanya witwa Mashira na Mwanya, ngo bava mu Rwanda babirukanye kubera kuko ngo bicaga imvura. Bageze mu Burundi noneho naho ngo bafata bajya kuryama ngo bakuzuza umuvura amazi bakarambya amaguru akajya hejuru ya wa muvure. Bukira abarundi ngo baza kubagenzura basanga abapfarateye, basanga ari bo bishe imvura, witwa Mashira n'uwitwa Mwanya. Nuko noneho barabirukanye, bamaze kubirukana baraza bageze ahantu mu Rwanda, ahantu hari ibihuru. Noneho uwitwa Mashira arinuka ati mubyara we Mwanya ati niko se ishati winutse iki? Undi ati ninutse igihugu cy'ubukire. Igihugu cy'ubukire. Undi asese ko numva ubuze igihugu cy'ubukire, ati nk'umunsi w'ingurube. Undi ati nkazazihiga. Ubwo hakaba harimo umuntu wasutiraga ibiti, yumva umwe aravuze ati ko numva winutse iki? Undi ati ninutse igihugu cy'ubukire. Undi ati nk'umunsi w'ingurube. Undi ati nkazazihiga. Umugabo aragira ngo cya gihugu n'ubukire cya gihuru. Umwana w'umuhungu ibiteba abarabihagaritse ati numvise aha hantu hari ubukire. Afata umuhoro yahatemye icyumweru cyose, aza kugwa ku iriba. Rya riba arigira neza, haza kuza umuntu wari wishorereye inka. Noneho inka ize kumunanira, imunanira iragenda inywa kuri y'amazi, iranywa irarenze inanirwa kugenda. Abwira wa mugabo ati rero wa mugabo, dore inka yanjye inaniwe kugenda, yinsigaranire n'ingaruka, yewe nzaguhemba. Ubwo noneho umugabo aragumya aratema cya gihuru, arahinga ibigori, arahinga uburo. Noneho reka rero igihe cy'umunsi w'ingurube kizagererera. Muri ibyo bihuru hakaba habaga ingurube z'inyeshyamba. Noneho ahinga ibigori, aragenda azana abagore be, azana abuzukuru, sinakubwira, barahinga barakira bukeye. Noneho umugabo agira umugore mukuru atuzi n'ibindi. Ubwo igihe cy'umunsi w'ingurube kigiye kugera, ati
nk'umunsi w'ingurube undi ati nkazazihiga reka kizagererera agira umugore mukuru ati uzanshakire inzoga iryoshye cyane nzayinywe nishime ubukene bwari bwaranyishe narapfuye nabi none nyimwe n'abuzukuru banjye n'abana banjye hanyuma tumererwe neza barashatse amarwa meza cyane baranyweye noneho umugabo kubera gusinda arabwira ati afata umuheto we ati amanuka nkariya ngo agiye kurinda ingurube ati buzamariyeho ibigori aragenda araturama afashe umwamba gukubise mu muheto ngo ateze ingurube ngo iraza kurya ibigori umugore we wa mbere mukuru ati umugabo wanjye ko yagiye kare ngo agiye kurinda ingurube akaba ataragaruka ati wajya kureba umugore agenda kwabuza mu bigori umugabo aba yatamitse umwambi agira ngo ni ingurube zije kona araforagira umugore amukubita umwambi mu kwaha umugore yikubita hasi umugabo ntakamenye ko n'umugore werashe arirahatse nk'ikikubitiro ry'umuhungu bimaze kandi umugore mukuru ati abantu bagiye ubu ngubu ingurube ntizabare wajya kureba n'abaza akwabuza mu bigori agenda wa mugabo agira ngo n'indi ngurube igarutse araforagira umugore wa kabiri amukubita umwamba amukubita hasi ati shati mwangurube mwe yewe ndarambarasa ndabamara umugore yikubise hasi bibaye aho ngaho umuhungu we mukuru w'imfura atari ko abantu bagiye kuki bataragaruka amanuka mu bigori umugabo agira ngo ni ingurube iki abaraforagira umuhungu we w'imfura po amukubise hasi arambitse ndabica muri akavuno muhita mwe mwangurube mwe ndabamara uwa kabiri aza kuza tari ko abantu bagiye ba mama bakuru wanjye akaba ataraza aza kwabuza mu bigori umuhungu muzima bayafuye rupo kubita hasi atere mwangurube si ibigori byanjye mwamaze ati ndarambara si ijoro ryose nawe n'umuryango bari mu kurasa ubwo bibayeho haza n'abuzukuru we niko arasa umuryango wose aza kumara arategereza ko hari akandi kantu kaza kuza ati ingurube nazimaze reka ndyamaha nibucya njyewe njye kugenda nzane umuryango wanjye wose n'abahungu n'abagore banjye barebe imvura muheto z'ingurube nuko aho bukere arebye asanga intumbi ya mbere n'umugore mukuru iya kabiri yarambitse hariya umuhungu we abuzukuru iki yarambitse nta kindi yakoze yafashe umwambi agira gute abikubita mu gatuza umugabo yikubita hasi ararerembura nguwo rero umunsi w'ingurube mashira na mwanya baraguye bageze bavuye mu rundi bageze ku ishyamba ati atishesha mashira winoteke ati nenetse igihugu cy'ubukire undi atese nk'umunsi w'ingurube undi ati nkazazihiga ngugo birarangiye ingurube zirangira gutyo icyo gitekerezo rero cyavuye ndumva ari igitekerezo ko byose babwira rero iki witwa bihomora na Rwabugiri ntabwo ari kirekire cyane ntabwo ari kirekire cyane hanyuma banza tubwire icyo ngicyo warakize icyo urangiza cya mashira na mubyara we icyo ngicyo nanjye naje kukigishwa n'undi buriya cyari gifite nk'irihe somo niba waragikurikiye neza isomo ryari riri muri kiriya gitekerezo isomo ngo umunsi w'ingurube undi ati kazazihiga we yumvise indagu ntiyumva insinzi we yahutse agira ubwira yumvise igihugu cy'ubukire ariko insinzi ntiyumva aho iherereye niko gupfa nyombere gutyo n'umuryango yego utaragera kuri icyo gitekerezo kindi rero dukubitire ku kandi kanimba dufashe kuri kiriya gikoresho kindi hanyuma icyo gitekerezo kindi nacyo kiraza gikurikira abantu batarambirwa reka twongere tubasusurutse dukoresheje indingiti yego
avuga neza rwose izi zirushya kubi cyane rwose zirarushya ni impamvu z'izuba izuba riba ryabaye rike se buriya iyo ryabaye ryinshi buriya yakatutse ryabaye ryinshi nayo nzi ko ahubwo bikenera akazuba kenshi buriya gukatuka buriya ni ukuvuga yaregutse yaregutse iyi no kuyibanga irarushya kuyibanga ni ukuyikora ntuze hari umwana wawe cyangwa umwuzukuru wawe wagukurikije cyangwa gukomoyeho impano nk'izi ngizi ibi ntabwo babyitaho ntabwo babyitaho bishakira birya bigezweho buriya ntabwo babyitaho ntabwo wigeze ugerageza kubigisha hari uwo nanga kwigisha se ugira ngo oya ntawe nanga indingiti harya indingiti buriya niyo ningiri Nakirutimana mawe nakirutimana nakirutimana mawe nakirutimana Akirutse umubyeyi Bikira Mariya akirutse umubyeyi Bikira Mariya nyina waja yaradupfiriye ku musaraba nakirutimana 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 imana itanga amahoro nakirutimana nakiruta umubyeyi Bikira Mariya tanga amahoro imana itanga amahoro imana itanga amahoro itanga amahoro yaremye byose yaremye muntu nakiruta imana nakiruta imana nakiruta umubyeyi Bikira Mariya yatubyariye jambo jambo apfira twese nakiruta imana nakiruta imana yatwihereye abayobozi yaduhaye perezida wacu nakiruta imana yaduhaye abayobozi yaduhaye abadepite yaduhaye abadepite n'abayetefu umurenge n'abakorano nakiruta imana imena n'umubyeyi itanga amahoro yaduhaye umubyeyi yaduhaye umubyeyi wacu Paul Kagame yarangeye u Rwanda ni umubyeyi mwiza umubyeyi w'amahoro atagize ntakakoze abazaza yaraturengeye uwo mubyeyi w'amahoro Paul Kagame nanjye yangezeho yamaye agakunga kagisaza ako atakoze yagize neza abasaza bagezeho abakecuru yabagezeho abana batoya yabagezeho umubyeyi mwiza ni umubyeyi w'amahoro
umubyeyi mwiza ni umubyeyi w'amahoro yarandengeye iyo ntamugira simanyiri ugamawe Teşeveregamawe teşeverere teşeveregamawe teşeverere Yüreğim kanana yüreğim nagamawe yevererewe Akiterize kubagamawe Akiterize kumingondo zirize kubagamawe Ingondo ni kunguru kamawe Akizarize kumbamawe Akizarize kumbamawe Ngondo zirize kumbamawe Ngoro yamawe Toshengo ngoro Toshengo ngoro yamawe Toshengo ngoro yamawe Irerabada yewe Kabachutsa kamawe ma Akizarize kumbamawe Turekera urananiwe urananiwe witwa nde witwa n'igiti yewe nitwa nde nitwa Harimana Viateur twishimiye abashyitsi bazagaruka kudusura ntabwo ubeshya bageze bahire muzongere mugaruke kudusura bageze bahire muzongere mugaruke kudusura yego urananiwe iyi ni ingiri yawe ngo yatwishimire yibwira ngo tuzagaruka twumve ko igusubiza bazagaruka ntabwo ubeshya izina ryo tatubwiye izina ryo ko tatubwiye natubwira izina rye witwa nde ngawe nawe tubwire je nitwa Nsengiyumva witwa ngo Nsengiyumva witwa Nsengiyumva Nsengiyumva Imana imufashe Nsengiyumva Imana imukomeze Nsengiyumva Imana imukomeze mu mahoro n'amajyambere amina hanyuma muze iyi ni ingiri yawe iranyemeje urayiganiriza nayo ikagusubiza hanyuma nibyo cyagiye wanshiriyeho mu marenga uti iyo numva ngize ihuganda mfata ibikoresho byanjye nkabiganiriza kandi nanjye koko ndabibonye iyo ndirimbo rero wahimbiye perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame wayimuhimbiye ryari nayimuhimbiye ryari amaze kundengera narishimye cyane ko ankoze mu ntoki nkagura agasabune mbega akanyotse kanyica nkagura agacupa ni umubyeyi mwiza w'amahoro cyane perezida ni umubyeyi mwiza perezida ni umubyeyi mwiza nk'uko bigarutseho hanyuma ni iki uzi kuri perezida wa repubulika kuri perezida Kagame ku buryo uvuga ati wajya no muramuka uvuga ati iki kintu ndakizi nkimuziho nicyo wavuga umuziho mu bintu byinshi umuziho ikintu muziho indushyi zose yazifashije urumva kandi ntibyigize bibaho n'abarwaye amavunja yarabafashije barayakira abaha inkunga bagura udukweto barisukura abasaza abaha akantu kabafasha
indushyi zose arazifasha namunganya ikize rwose sinabona namunganya na nyagasani Imana nta kindi. hanyuma rero uramutse ugize amahirwe yo guhura na Perezida Paul Kagame urumva yagukoze mu ntoki wabivuze kugukora mu ntoki birumvikana no hari akantu aguhereza kagufasha mu buzima busanzwe ni nawe wakubakiye iriya nzu ndacumbitse. Urashumbitse urishyura buri kwezi buriya nishyura se ndanabona ntabwo yabona baragenda bamfasha abavandimwe baragufasha abavandimwe baramfasha rwose. iriya nzu yishyura angahe buri ako kwezi ku kwezi se ubundi inzu zo mu mujyi nk'aha ni 5 mu kwezi. abagena neza baragufasha akaboneka nk'uko nyiri inzu hari igihe abimfashamo ntagire icyo anyaka kumfasha arebye imibereho yanjye. nibyo nakubazaga nti ugiriwe amahirwe yo kubonana na Perezida wacu Paul Kagame amaso ku maso wamubwira iki? Namubwira iki? Yego namushima cyane ahubwo namubwira ntishima ubwongerwa ntishima ubwongerwa mubyeyi ni kuko ntibashije ntibasha kuba nahingira ifaranga ariko rwose nagumya nkamutakambira akamfasha akongera ubufasha ku bundi mbese akamfasha rwose. hanyuma muze tugenda tugana ku musozo dore twataramye twaganiriye atubwiye ku mateka tugana ku musozo niba uri budusoreze turirimbira kandi karirimbo niba uri budusoreze gute ariko nk'akabazo k'amatsiko nendaga kukubaza ahangaha hajya watubwiye ko wari umaze iminsi urwaye. Maze iminsi ndwaye uherutse gutembera none reka uyu munsi mbega uyu munsi niwe nunamutse kugira ngo nijajare mbega tuze kugirana ikiganiro utaza gusubirira yaho kandi turutse kure ariko n'Imana nagumye ibimfashamo n'Imana yagumye ibimfashamo. Imana shimwe. hanyuma muze ni iki watubwira rero tutaragana ku musozo wenda izi mpano zawe ni impano zikomeye ni impano bisaba ko abantu bashaka kugushyigikira zigakomeza zikaguka ugashaka utundi dukoresho twisumbuyeho nk'umuntu arebye iki kiganiro hanyuma akumva bimukoze ku mutima agashaka uburyo ki yakugeraho cyangwa yakugezaho inkunga urarwaye ukeneye no kwivuza nubwo leta ikuvuza ariko hano n'utundi bukeneye ku ruhande nuko twakunze kubiganiraho inzu kuyishyura hano namutse hagize umuntu ubona iki kiganiro kumva bimukoza ku mutima yakubona ate yakugera hate izi nomero izina zatse umuturage uyu muturage buriya ninde ni umuhungu wawe nzigiye turaturanye izi nomero agomba Joel kubariza ahangaha noneho ubwo asigaye ariko nanjye hari icyo nkwifuzaho nanjye nsigire nomero tuye tuvugana. Uzi gusoma se? Ndabizi. Izi nimero zidusomere rero izi nimero bagushakaho bakubonaho izi nomero se uzi gusoma 0783815644 soma naho ibiri usoma utuje. Izi nizo nimero bakunze ba Dezo TV izo izi nimero umusaza agiye kuduhereza azivuga gake gake nizo nimero ushaka kuba wamusura mukagirana ikiganiro kirambuye cyangwa ushaka kuba wagira ubutumwa umwoherereza bwaba ari ubutumwa bwo kumufasha bwaba ari ubutumwa bwo kumushimira bwaba ari ubutumwa bwo aribwo bwose nizo nimero agiye kuduhereza mwabonaniraho ni umuturanyi ni umuntu muba hafi we urabona arisaziye ntabwo afite telefone ariko ni umuturanyi we hafi baba bari kumwe isaha ku isaha umunsi ku munsi akaba ari impamvu agiye kuduha izi nimero uvuga ebyiri kugira ngo abazagukenera bazazikubonaho. Mvuga ebyiri uvuga utuje mvuga
07 83 81 5 yego 4 7. ese uzi gusoma neza hanyuma se gusoma imvi ni uruyenzi singukora mu mutwe ariko imvi ni uruyenzi ndabona singukora mu ruhanga mugana w'abasaza ngo nkora mu ruhanga Ibyo byiza burya iyo umuntu afite imvi baramwubaha si kimwe n'umwana turebe ko imvi ni uruyenzi ni uruyenzi. Nibyo nari kukubaza nti kwiga rero urareba ukabona nabibonye ko urareba ukabona ku myaka ya 80 ibi byaje mu buhanga nta naho nize jewe ariko mu gusoma no kwandika byose ndabizi. aho se nawe handitse aho ariko ntabwo ibi ni ngomba kubyandika none aho hejuru handitse gute hejuru se handitse Nzigiye Joel ngo ntabwo wize rwose ni ibintu byanje mu mutwe kuko kera nari nzi gukopera cyane. waje gukopera nyine no wakoperaga he wakopera gutize utari umunyeshuri wize ntureba nk'umutima nyakanya mu minsi 3 twanyigisha icyongereza nahita ngifata nibyo neza. ese kwiga kwandika ufinyura inyuguti ukazamura ukamanura wabyize gute wabikopeye he wabikopeye nde byaje gute kubera kuko ibingiri rero ni umuntu wakundaga ibintu byo kugira ngo ndetse nkubwire na Bibiliya ugomba kumbwira umutwe uyu n'uyu muri Yohana Luka umutwe wa 2:20 nkarambura igitabo baratangaje mbega tuvuge ntureba nk'indingiti ushobora kumara amezi 5 utarashyira mu indirimbo iyi yonyine indingiti ariko kubera kugenda ukurikiranya ibi byose Imana ibishyira mu mutwe wawe iyo byitayeho. muze ujya kurikira se ugira karadiyo hara mu rugo nta karadiyo ngira ubwo amakuru yamenya ute iyo perezida wa repubulika ari ikintu yavuze cyangwa abandi bayobozi waririmbye ngo abadepite uvuga ba gitifu ahubwo bimenya gute amakuru agezweho yamenya iyo nicaye hariya mu kabari bafunguye amaradiyo ngenda numva utugambo nk'utwo ngutwo. Undi muyobozi se muri iki gihugu uziretse perezida wa repubulika na gitifu wanyu umuyobozi gitifu wacu umurenge ndamuzi na gitifu wacu akagari ariko rero w'akarere ntabwo muzi burya kubeshya ni bibi. ntabwo ari byiza. hanyuma se perezida wa repubulika byibura umubonye atambutse hano wamumenya nta televiziyo ufite aramutse atambutse hano wavuga ati uyu niwe nta muntu umukweretse kubera kuko iteka mubona mu ifoto namumenya. hari agafoto gase waba ufite ara mu nzu yawe nyibona n'ahandi. hanyuma ntabwo ukurikira akabazo nanjye kukubaza dusoza sinzi rimba wamenya uburyo gisubiza kwa kutajya ukurikira nta radio ufite nta televiziyo ufite nanjye kukubaza ni ibigezweho ubu ngubu ariko nawe umusaza witwa Igisupusupu menyekanye cyane muri minsi aravugwa cyane acuranga ibikoresho nk'ibi ngibi bya gakondo sinzi niba umuzi Igisupusupu ngo yumva ntabwo ndamubona mwumva gusa ariko indirimbo zirazumva numva acuranga indirimbo ze rero uhazivugaho iki niba hariyo wegeze kumva reka nkubwire iteka mu bahanzi birabujijwe kujya gufata kwigana undi muhanzi buriya ntabwo ari byiza ahubwo wowe wihimbira ibyawe kuko burya je n'ibyo ko biba bisanzwe kuri radiyo Rwanda se ukaba nanone ubu wizanye ahubwo wowe ushaka ibisumbuyeho nawe wihimbiye ku giti cyawe abantu mbega bafite ishyushyu kuko yewe ndamutse nshuranze ibye kwaba ari ugukopera ntabwo bagomba kubyitaho ibyo ngibyo bigira amashyushyu. hanyuma se nandi kukubwira nti indirimbo ziyuzumvishe umva hari akantu karimo nk'indirimbo za kera cyangwa zicurangije ibikoresho by'ubu
iyo yumvishe indirimbo ze aho wageze kuyumva wageze wumva nyine ziba zirimo akantu ziba zikoze neza ibikoresho biba bimeze neza kandi acuranga ibikoresho iyo biraryoshye cyane igisupusupu rwose aracuranga bikaryoha cyane azi guhimba cyane. muzehe reka rero dusoze dutandukane nanjye ngire nsubira i Kigali ubutumwa wageneye abantu bose babwumvise kandi nizere ko baradukurikira abazakorwa ku mutima n'iki kiganiro nizeye ko bazagufasha ukabona n'udukoresho twiza hanyuma inganzo yawe igakomeza ikaguka nawe ukadusigira umurage mwiza wo gusigasira umuco wacu. rero Imana ikomeze kurindi namwe barindi. hanyuma muze dusoza reka dusenge. Nabishe wakunze kuvuga ko uri umukristo katolika urasenga uretse ko muri minsi akabaraga kabaye gake ntukigera kuri paruwasi ariko na Bibiliya nubishe urayizi nubwo bwose utiza ariko urayisoma. Dusengera agasengesho kagufiya uturagize Imana usengere n'aba bantu bari hano ndabona ari benshi banaryohewe n'ikiganiro cyawe hanyuma twitahire. Isengesho rigufi rwose igufi. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nyagasani nyiricyubahiro nyirububasha twongeye kugushimira ineza batugiriye muri uno munsi kuko waturamukije neza utwirizana neza none Nyagasani n'abashyitsi baje bangendereye turaganiriye turabonanye neza tugeze ku ijambo ryiza ry'urukundo none nyiricyubahiro ibyo byose nkaba mbigushimiye muri Yezu Kristo umwami wacu. Amen. nawe utarakanda subscribe kanda ku kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda.